Kigali Celebs Magazine nk'ubusanzwe ni amakuru tugarukaho yaranze icyumweru twebwe tukasasanura tukagaragaza ukuri ku byihishe inyuma n'ibihe mu makuru twagiye tukubwira hari inkuru ibyutse ivuga ko ngo Riderman yabakorana n'amarozi ngo yaba yifashisha imyuka mibi ubwo akaba ajya mu bapfumu simbizi ariko biravugwa nawe yageze icyo abivugaho ripaka. Yes, ni ku makuru yabyutse agaragaza cyangwa se avugwa ku kinyamakuru kimwe cyandika inkuru zigiye zisasamye ku kintu kitwa Showbiz. But Riderman ko bivugwa yuko ushinjwa yuko hari ukuntu ujya ufata umwanya ugakoresha imyuka mibi cyangwa se kumarozi. Yasubije icyo ni ikibazo yabajijwe. Hanyuma ati nge mu by'ukuri n'ubundi byaravuzwe. Nge sinibaza impamvu iterambere ry'umuntu rituma abantu bavuga byinshi cyane. Iyo uteye imbere bakuvugaho byinshi. Wasubira inyuma bakagushinja byinshi. Ati nge mu by'ukuri nta maruzi nigeze nkoresha ahubwo ese mu by'ukuri ko buri wese avugaho ibintu nk'ibi ngibi kuki n'abandi bose bateye imbere atari imigisha y'Imana ibahereza. Kuki mwumva ko gutera imbere k'umuntu ari satani cyangwa se abigeze bamushinja gukorana n'imyuka mibi. Ubuge se ntabwo ugize bamushinja ahubwo umwe mu babanye nawe umushuti se za hafi. Umubakinga avuga ati mu by'ukuri uyu mutipe kuko yaramushinje na ubwe yaravuze ati mu by'ukuri nanjye ubwagiye randuze. Byaravuzwe cyane igihe yajyaga kwivuriza i Musanze yenda gupfa byagiye bivugwa cyane. Bajya no gushwana n'umugani bajya gushwana ntaho byaturutse. Ati mu by'ukuri uriya mutipe rwose uriya musaza ibyo akoresha byose ni uburozi. Hari undi n'abandi bajya bivuga ku ruhande bajya babivuga babanye nawe. None se mba ikigaragaza ko ibi bintu ari ukuri ni iki? Ariko mpamvu twifuzaga ko uriya mutaramu w'umupfumu usanzwe ufasha abahanzi iyo kiba ari ahangari kutubwira ariko dushonje duyishyuye kuko ku wa gatatu tuzaba tumufite azabitubwira ku buryo burambuye. No emwizo ikindi byagiye bivugwa ko ngo Riderman ngo yaba atanga igitambo abo yagiye afasha abo yagiye akorana nabo barimo uyu emwizo ati Brown n'abandi banyuranye bati baruriya uriya aturiya aturebe abantu bose yagiye akorana nabo nta numwe wateye imbere bose basubiye inyuma buri ariko icyo ntabwo akigira ariko iki ntabwo aricyo twashingira twemeza ko abantu bakora bitandukanye sibyo we niba yarakoze mani Riderman mwe mwibuka ibi bintu bivuge nk'umufana ntabwo bivuge nk'umunyamakuru bivuge nk'umunyamakuru sibyo ndi kwivuga nk'umunyamakuru kandi nk'umufana cyo ku indi side sibyo umuntu kuki wumva ko umuntu wese wakoze aba ari amarozi ariko ntanduri vugira gusa nanone nawe nibyo wavugaga bamushinja yuko ariko bimeza ariko nta muntu uraza proof na proof yera kaje proof za hari vuga ko niga ego nibyo muza muza yavuze ejo bundi nako mu myaka ishize Kamili Kamiliyoni babuza nyanja barabe barenga batasoma ngo muvuga ngo iyo uteye imbere byanga rekunda ukagira ku kindi kintu bronze ejo nejo bundi ariko nawe wabanye nawe cyane ushakubara makuru n'abanye nawe we nduziko hari bimwe mu bimenyetso wagiye umubona abanye nawe nawe uracabana nawe mu bushize wambwiraga ko ngo mushobora kujya mu kabari ngo abagurira byeri gusa ngo ntashobora gufata n'itike ry'igihumbi ngo ari guhereza ibyo cyo ntibishobora uri kumva agura byeri ariko mufate ariko kugira ngo aguhereze igiceri cya 5 ntabwo bishoboka izo zose ni ibitori mwagarukagaho muti birashoboka kuba hari impamvu runaka impamvu niyo nyine ni ku giti cye ntabwo uri umuntu ukagira ngo ategere ukanyagi kugira no kumutegera koko uraje uraje ngenda kugurira ndanagutegeka spending like 200 ibihumbi 200 nagusengereye urashaka nagureza n'itike koko utari umugore we yego da sinkanguye ni bebi ngayo nguko ni uburenganzira bwe ariko hari abakoranye na Urban Boyz ingenzi bashinze amashopu y'ubucuruzi bagize bate none niwe mwiza avuga ati uzagenzura urebe mu bantu bose bakoranye na Riderman nta n'umwe wateye ibyo nigurira urukweto hanyuma se nk'ubu ngubu reka mbaze ikintu kimwe izo ngiye uko muzi muri iyi minsi ntabayeho neza ntiyarongoye afite umugore ntiyanabyaye nonese emu izabayeho nabi DJ Bobo abayeho nabi mbaze nkubaze nyine se abayeho nabi nawe ntafite ushaka gusanga nawe ngabayeho nabi nawe none ya ngiye wumva kiri Brown wenda babanye kuki bivugwa nyine biravugwa sava nyine byavugwa kuki bitaravugwa kuri nizo kuri bari bari Safi nabande nabande hanyuma se Safi babanye nawe kuki bitabavugwa afite mu modoka ngaha
cyangwa afite inzu zingahe baza kubaze none se nyine kubw'amahirwe rero kwa gatandatu buriya ni tuba turi kumwe n'uyu mutara no muvuzi gakondo azaza wenda tubwire bati muvuzi gakoranye n'uyu n'uyu no umupfumu bazashira kurangaragaza cyangwa uyu n'uyu twarakoranye yarajaranyishura iranguma guma yatwaye n'injye yimuhaye hari n'amakuru avugwa yuko umwe muri bariye ngo yambuye umuvuzi umwe muri Tanzania aragenda gura guma guma aherayo amaze kuyigura amaze kugura umupfumu yaga kumwishyura ni nayo impamvu mu marembera nayo impamvu nyine tu ngo nawe icyo mvuga uracyumva nyine